mbere ndabanza kubashimira kuri felicitation ariko nanone ndashimira cyane cyane ubuyobozi bwa Police FC ndetse n'ubuyobozi bwa Police igihugu muri rusange kuba baragira icyo kizere cyo cyuko nabatoreza ekipe ni iby'agaciro rero ni ibintu nanjye nakiriye neza kandi nk'umunyarwanda birumvikana guserva institution nka police ni iby'agaciro umuntu wese yakwifuza sorry bivuze neza imyaka myinshi ntari muri club football ariko sindi mushya kubibuga ngira ngo ni match nyinshi narazirebye championat nawe nari umufana wayo wa mbere ko na match nyinshi narazikurikiranaga bitewe n'inshingano nari mfite za national team nyuma nanone sindi mushya muri championat kuko wenda naiciyemo mu bihe bitandukanye muri APR FC bisonga muri Bugesera ngira ngo nini switch gusibayeho nanone kuva hamwe ukajya handi navuga ko ari intebe gusa zihindutse ariko ibyo dukora ni bimwe no gutoza no gukina mu match no gutegura abakinnyi no kwana abakinnyi ku myitozo umunsi ku wundi ngira ngo nibyo ngibyo navuga muri rusange. Coach uhawe mission yo gutwara igikombe cya championat imyaka 18 yabaye impossible kuri bagenzi bawe bakubanjirije muri police hanyuma abatreneri beza bagiye babamo biranga ese wowe kubyemera haba ari iki wasanze cyatumyaga wenda batabigeraho ni iki witeguye gukosora na group yawe kugira ngo mube mwahesha police wenda igikombe cya mbere cya championat. Ya ngira ngo chairman yabivuze neza ko si igikombe gusa cya championat ni igikombe cy'amahoro ngira ngo tuzagerageza guhatana kuri ibyo bikombe byombi abatoza bahavuye mu byukuri ntago twaganiriye kuko buri wese abafite ibibazo yahuye nabyo yagusobanurira ukumva haciyemo abakinnyi benshi muri polisi yo myaka yose bavugaga kimwe n'abatoza benshi ngira ngo rero byo tureba ubu ngubu ni ibihari navuga ko nayikurikiranye kenshi nk'umuntu uri kuri stade ugomba kureba abakinnyi ariko ntazi neza imbere uko bimeze so ubu ngubu ndimo ntabwo nakubwira ngo aka kanya ngo ikibazo kiraha cyangwa kiri hariya akazi niko kagitangira icyangombwa ni uko wenda ubuyobozi nk'uko bisanzwe bwiteguye kudufasha abakinnyi nabo twaraganiriye kandi nabo bafite icyo navuga ko ari icyasha kuko n'abakinnyi beza n'abakinnyi batwaye ibikombe nk'uko nagiye mbigaruka muri press conference mu ekipe baciyemo bafite experience ihagije mpuzamahanga ngira ngo rero gisigaye gusa nuko tugomba kwicara tukareba aho ibintu bipfira nabo kuko nabo ngira ngo byawe na byiza ko bari bahari biba byiza rero iyo baye dialogue ku buryo muvugana bakababaza bakakubaza bakagusubiza nawe ukabasubiza kuko nabo ndibaza ko aho basoreje championat sezishize umwanya barangirijeho ntabwo ari umwanya bakwifuje kuba bariho nabo ndibaza ko hari byinshi bashaka kwerekana muri iso so ngira ngo byinshi tuzabiganiraho tuzahera tureba match par match gutwara igikombe ntabwo gitwara gusa kubivuga cyangwa se kubyifuje bizadusaba kwitwara neza mu mikino kuko nizatuma tugera kuri icyo gikombe. Kocha uzatangira akazi ikipe ya polisi imaze gukina hafi imikino ibiri cyangwa itatu ese nagukeka ko bishobora kuzakubera imbogamizi wenda zishobora kugukoma mu nkokora zo kutagera ku ntego zawe. Niba nibaza neza cyangwa se niba narakurikiye gahunda neza ngira ngo ni match imwe kuko azajya mu akaruhuko k'ikipe y'igihugu urumva rero igihe gisigaye ntabwo ari igihe kinini cyane umuntu yazahita afatiraho bigeze kandi ngira ngo abatoza turaganira ngira ngo byose tusa nk'aho tubyumvikanaho ngira ngo rero gisigaye gusa wenda nuko shampiyona itangira ndetse niyo tariki nyamukuru nayo igatangira hanyuma tugatangira akazi wenda kumugaragara. Coach muranyemerera nse nkutana gato umwe batoza abanyarwanda babaye igihe kinini muri ekipe y'igihugu imyaka hafi ne uri ku gasongero kayo uri umutoza mukuru ntabwo byakunze kukomezanya nayo nibwo bwa mbere duhuye namwe nicyo kintu ufite ku mutima nyuma y'igihe wabaye muri ekipe y'igihugu se wumva ko wavuyemo hari business utagezeho nk'umuntu we ekipe y'igihugu muri iki gihe gitambutse cyose se hari icyo wavuga. Ngira ngo mbe na mbe ndabanza gushimira igihugu n'abanyarwanda birumvikana ko kuba barampaye ubwo ayo mahirwe yo gutoza ikipe y'igihugu kuko ni umugisha ukomeye cyane
sinari nakubonye umwanya wo kubashimira mu gihe twabanye so ndashimira rero ubuyobozi bw'igihugu bicije muri ministeri ya sport bashimira Ferwafa birumvikana bashimira ama equipe twakoranye kuko niyo duhaga abakinnyi abanyamakuru mwadusunikaga umunsi ku wundi kugira ngo dufashe dutere imbere cyangwa se dukosore ibitagenda neza abakinnyi bose twabanye muri urwo rugendo ndetse n'abafana batwihanganiye mu bihe byari bikomeye no mu bihe byiza tukabana ariko no mu bibi twarabanye ngira ngo abona bo nukubashimira cyane ariko cyane cyane nyamukuru ni ukushima cyane cyane igihugu kuri uwo mwanya bampaye wo kubona nayobora ikipe y'igihugu kandi ni by'agaciro nzabihoza ku mutima bivuga ko amasezerano yanjye ari miliyoni 10 ukwezi ibyo sinzi wenda ko ariko kanya ko kubijyamo kuko n'ubundi byararangiye zo ngira ngo ibyo muri polisi bivuga ko ari miliyoni 5 ku kwezi umushahara sinyango nakubwira ibyo amafaranga mu byukuri kuko amafaranga ni amafaranga amafaranga burya ni ibibazo iyo avuzeho ni ibibazo mu buryo umwe cyangwa ubundi bari ibibazo nta mafaranga menshi nta mafaranga make yabaho kuko ayo ufite bitewe n'ibyo yifuzamo cyangwa se na demand ufite ashobora kuba menshi cyangwa akaba make so ngira ngo ibyo bampaye biranshimishije kandi twabyumvikanyeho neza kandi mbona ko bizadufasha kugira ngo twese tugire ibyo tugeraho.